Umusore wo mu karere ka Nyanza uri mu kigero cy'imyaka 30 yakubitiye mu kabari nyuma biza kumuviramo urupfu. Kuri uyu mugoroba nibwo iyi nkuru y'incamugongo yamenyekanye. Aha ni mu murenge w'Ubusasamana mu karere ka Nyanza. Umunyamakuru BTN TV yasanze bamwe mu baturage bavuga byinshi ku byo urupfu rw'uyu musore. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagana na BTN TV bavuga ko ngo bababajwe no kubona uyu musore warufite ikigero cy'imyaka 18 akubita mugenzi we uri mu kigero cy'imyaka 30 ngubwo yamukubitaga umugeri maze ngana mukubita inkoni ebyiri mu mugongo. Uyu mugabo ngakimara gukubitwa yahise ajya kumurega ku rwego rw'ubugenzacyaha Ribu ndetse ngamuregera n'inzego z'ibanze ariko ngo ntabwo zigeze ziza kumufata. Nyuma yaho ngo yarakomeje araremba kubera ko nta n'ubushobozi yari afite bwo gukomeza kujya kwa muganga. Ibyaje gutuma akomeza kurwara. Kuri uyu munsi inkuru ikaza kumenyekana ibavuga ko ngo yaguye mu buriri aho yari asanzwe akodesha. Uko twe twabyumvise ntabwo twe twari duhari turabaturanye reba dutuye hariya akabari kari hano ku Kivumu. Ubwo twagiye kumva tuvuga ngo uwo musore ntitunamuzi n'umutembereza wabona inyamagabe yaje yitembere yahingirira amafaranga yari umusore mwiza ujomboye ni n'umusore utagira amahane ubwo yapfuye yari umuntu wabyimbye inda inda ye yarabyimbaganye ntiyongeye kurya ejo niho yapfuye yari umusore na mwiza wa mwana ntiyagiraga n'amahane yari umusore mwiza utagira n'ibigambo yari umusore mwiza adahirwa agahingira abaturage yikorerera amafaranga ubwo rero urumva nawe ariko yanywaga kuko yakubitiwe mu kabari umva n'icyasha cy'ibihugu natwe byatubabaje n'incamugongo ese kubona umudugudu wa Rukari koko hapfuye umuntu urumva atari incamugongo yakubiswe mu mpyiko ariko ngo ni abantu bari basohoye mu kabari ni ukubyumva ariko simbiza bari bahaye niko bavuga ngo babasohoye mu kabari baramubwira ati wowe kutagira amahane wowe sigara aba bagira amahane mbanze mbe mbasohoye barabasohora we bamwegekeraho urugi basubiye mu nzu aramukubita ngo amwibye amafaranga ngo yamukingiranye atamubonye nimba umuntu ari urushinge ku buryo atagaragara simbiza nimba bari basanzwe bafitanye ibibazo simbiza. Aba baturage baratunga agatoki n'inzego z'ibanze zitigeze zita muri yombi uyu musore wari wakoze urugomo agakubita mugenzi we. Aba baturage bavuga ko intandaro y'ibi byose byaturutse kunywa ibiyobyabwenge birimo inzoga ndetse n'itabi bikunze kugaragara muri aka gace cyane cyane ku rubyiruko. Twirinde ibiyobyabwenge ya nibyo bikurura ibintu nk'ibyo ngibyo inzoga zikurura ibintu byinshi cyane bakwiye kwakira ijambo ry'Imana reba nk'ubu bagira amatsinda yo gutanga amafaranga ariko nta matsinda bagira yo kwiga Bibiliya uriya Bibiliya ni ijambo ry'Imana niyikura abantu mu buyobe ikabakura mu bibi ikabashyira mu byiza ubwo rero jyewe mbona abantu bashishikariza kwiga ijambo ry'Imana uriya mwana w'umuhungu asatarengane kuko yagira umuntu umuvuza aba yarakize ni ukurenganura nkatwe b'abapagasi twigendera nyine tugapagasa kandi waho umuntu agiye tuba tuzi ko turi mu gihugu cya Kagame ari mu mahoro gusa ndumva ikintu cyiza mwarenganura uriya mwana umuryango we usigaye kandi mugahana mugakubita inkoni zamba mugahana uriya mwana kandi noneho si niwe wenyine mugomba guhana mukurikire n'ubwo buyobozi turifuza ko ibyaba byose ibisabwa byo ibimusabwa kuri we kandi turasabwa ko atagomba gushyingurwa nashyingurwa ku ivuko iwabo kandi ikindi gikurikiyeho tukabona n'impuzamahanga y'umuntu wacu bishe. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge w'Ubusasamana Bizimana Egide yabwiye BTN TV ko nyakwigendera koko yabanje gukubitwa ndetse ngo yari yabanje no gutanga ikirego ku rwego rw'ubugenzacyaha Ribu. Yasabye urubyiruko kwirinda kunywa inzoga za hato na hato ndetse no kwirinda ibiyobyabwenge muri rusange. Inzego zitandukanye zihutiye kuhagera maze bajyana n'uyu murambo w'uyu musore wa Nsanzimana Evariste wari ugeze mu kigero cy'imyaka 30
naho uyu musore ukeko kwica mugenzi we rwego rw'ubugenza cya Ribu rwahise rumuta muri yombi kuri ubu akafungiye kuri station ya Ribu ikorera mu murenge w'Ubusasamana ni mu gihe umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa kwa muganga kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma maze amenyekane icyo uyu musore yaba yazize iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ni mu karere ka Nyanza ndi mu murenge w'Ubusasamana ndahazwi cyane nko ku Rwesero ndi mu ntara ya Majyepfo ni ndanini hari none se navuga kariki ku buyobozi twarizwe twabwishyiriyeho akaba kuduke mu bibazo byaranze ngo cyeka nidutanga irirerire iryo rirerire rutarifite kuzahera hasi n'ubundi kuzahora muri bya bindi uhabikora uti n'abaturage batuye mu bice bye bitandukanye bya karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda bavuga ko babangamiwe n'abayobozi b'inzego z'ibanze banga ko bakemurira ibibazo byabo bababwira ngo nibatange irirerire nk'uko abatwaganiriye bagiye kuba babidutangariza ikibazo gifite kuba tudahabwa serivisi neza ku buyobozi bw'ibanze nuko umuturage ahura n'ikibazo byahohoterwa wakwirukira ku muyobozi wamubwira ikibazo ufite akagura ngo niba nta rirerire ufite cyangwa se nta kantu namufuka ntabwo ikibazo turi bupakiye ibyo bintu biraduhangayikishije niba umuntu udafite akantu mumufuka cyangwa se irirerire niba atazahabwa serivisi nk'umuturage w'igihugu irirerire uko nabikurikiye mu mateka yaryo irirerire ni amafaranga ugomba kuba ufite mu mufuka kugira ngo ukemure ikibazo njyewe ubwanjye rwose nahuye n'ikibazo mpura n'ikibazo mpamagaye ubuyobozi ngo buze bumfashe urambwira ngo niba ntafite ngo irirerire irirerero ntago nari nzi n'ibyari ryo ndibuze banga kunkemurira ikibazo ariko abayobozi dufite kugeza uyu munsi uhereye ku rwego rw'umudugudu nta kindi bagufasha udatanze irirerire kugeza uyu munsi rero mugire ubuvugizi niba muraduhindurira niba muradufasha iki ntago tubizi kandi noneho bigiye gufata no mu nzego z'akagari nabo ubwabo uramugeraho ngo wabajije mudugudu yakubwira ati wabajije mudugudu ubwo ukwibwira ikindi kintu ryarirerire nyine kuko bararisangira nabo b'umutekano nabo kukaba ari uko nguko nta muntu ugikubitwa ngo atabarwe kubera ko utatanze irirerire niba ari gusabye ukari mwima nta kintu ari bugufashe ubwo nibwo buzima twe tubayemo mudufashe rero mudukorera ubuvugizi turebe ikindi kintu mwadukorera rwose bakomeza basaba ko ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo iyi mvugo yadutse muri aka gace yo gusaba umuturage gutanga irirere rishobore kuba yacika tugiraho ingaruka zo guhura n'ibibazo tukabura aho twabivugira kubera ko nta bushobozi uba udafite ubushobozi mu mufuka ntabwo bashobora gukemura ikibazo ugasanga uhuye n'ikibazo ugumanye nacyo kubera ko nta bushobozi ufite kugera gute kuko wakwegera umuyobozi kuko wamwegera nta rirere ufite nta kintu yagira gute twasaba ubuyobozi ni kudufasha akadukemurira iki kibazo bakegera abayobozi bacu se akabagira inama bereka ko ibyo bintu bitemewe kandi ko n'abaturage bagize gute bababaye biri kutugeraho ingaruka niho uri kujya kubona ukabona umuntu arapfurutse agiye iyo ngiyo kubera ko we n'umugabo bananiranwe cyangwa se n'umwana nawe byagenze gucyo wamuhamagara ngo umwana wawe se ngo uratubwira ngo tumufashe iki kandi ubwo bakabaye bagira icyo bagufasha ariko reka da ngo nirirerire utarizanye nta kintu wakwiri kuvuga badukorera ubuvugizi nk'abaturage rwose muri ntoma ho birakomeye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare kucyo baba bagiye gukora kugira ngo iki kibazo gishobore kuba cyacika kiruswa iri kuvuga mu buyobozi b'inzego z'ibanze ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigara ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare Torte hari mu igaraje yabaga surprise kuri aba bantu bahano kuburyo babafashaga kugira ngo bajye kwihagarikamo ikindi cya kabiri hari bayishyuraga amafaranga make bigatuma abadafite ubushobozi bajya kwisha ku giciro kibashobokeye dore abantu barimo barasimbuka ejo umubyeyi yikubise hasi ari kurira hano agira ngo abone uburyo bwo kwinjira mu isoko kubera nta nzira ihari nanjye ni mu bamutero narindi twajyana kwa muganga tumujyana hariya hakurya ikibazo cy'ingaruka dufite ni iki iri ni isoko mpuzamahanga hepfo nta uzamuka haruguru nta umanuka nta winjira mu isoko nta n'usohoka ni bamwe mu baturage bakorera ahazwi nko kunkunda amahoro bacuruza ibicuruzwa bigiye bitandukanye
bavuga ko inzira bakoreshaga ibahuza ni garaje aha kandi akaba naho ngo hari haherereye ubwiherero ngo umushoramari w'iri garaje ngo yafashe iyi nzira agahita ayifunga. Abaturage barimo baragaragaza imbogamizi bakomeje kugenda bahura nazo nyuma yo gufungirwa inzira bakoreshaga kuri ubu ngubu bakaba bakoresha urwego nk'uko mubibona mu mashusho. Mu by'ukuri uyu mushoramari mu igaraje ibintu yakoze ntago bishimishije cyane. Kubera ko urabona ko iyi nzira yari inzira nyabagendwa ahangaha akaba ariho hahuzaga isoko ryo mu Nkunda Mahoro no mu iri garaje. Bivuga ngo abantu baturukaga ruguru habazaga baje guhahira hano bakabona inzira y'ubusamo yo gutambuka bataha ndetse urabona ko byateje n'akajagari mu isoko ryo mu Nkunda Mahoro ku mpamvu y'uko y'abazungu zayi biyongereye kandi muri poroje y'umujyi wa Kigali ni ukurwanya ubuzungu zayi ndetse no muri gahunda yo kugira ngo abantu bajye mu mashyirahamwe bakorere ahantu abakire baba basanga banatanga n'imisoro neza. Ingaruka zizatugiraho ni uko tuzajya tuzenguruka urabona iyi nzira bafunze yari ya bugufi cyane kandi buri muntu wese iyi nzira niyo twacagamo kandi tukayinyura neza. Kuba barayifunze rero bizajya bituma n'uwari uturuka hariya nasiyonari azajya azenguruka hari akayizena. Urumva ko ari kuzenguka natwe bizajya bitugora cyane. Ingaruka tugiye kugira nk'abacuruzi bakora mu isoko ry'Inkunda Mahoro abaturage baturuka kuri hariya Kimisagara bari kubura inzira yo kwinjira mu isoko. Imiryango yose barayifunze. Ikibazo cy'ingaruka dufite ni iki? Aba iri ni soko mpuzamahanga, hepfo nta uzamuka, haruguru nta umanuka, nta winjira mu isoko, nta n'usohoka. Aka niyo bahera basaba ko nk'umujyi wa Kigali wagakwiye kubatabara nzira ikaba yakongera ikaba nyabagendwa ngo dore ko mu minsi yashize hari umubyeyi wahavunikiye ngo bakamujyana kwa muganga. Turifuza ko bafungura abantu bakinjira mu isoko bagatunda bagahaha. Ikintu twakwifuza pe aha hantu urabona kuba umuntu yahakira inzira ntago ari ibintu birenze yashyiraho na protay ariko tukajya tuhita inzira tukazamuka. Nyuma ahangaha hari ubwiherero kandi abe abantu benshi bahangaha muri iki kibuga bajyagamo muri izo tuwarete abenshi muri twe nizo dukoresha. Icyo dusaba umuyobozi w'umujyi wa Kigali cyane cyane ariko umujyi wa Kigali ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge turamusaba kugira ngo yinjire mwaya makimbirane uyu muntu uyu mugabo w'umushoramarana ibyo yakoze ntabwo bikwiye afungure aya mayira basizeho ibipangu babihirike babikureho hasubireho inzira irisanzwe kubera ko ntabwo ibintu ari byo kubona cyane umuco nyarwanda tugendera mu muco nyarwanda inzira yaragenderanwaga umuntu akanyura mu nzira ukanyura mu rugo rw'undi. Ikindi cya kabiri hano yari tuwarete yavuzaga abakiriya b'impande zombi kubwo iri soko rya hano mu Nkunda Mahoro ntabwo ryaza tuwarete zaho ntabwo zahaza abakiriya babamo hano. Tuwarete hariya mu igaraje yabaga surprise kuri aba bantu bahano ku buryo babafashaga kugira ngo bajye kwihagarikamo. Ikindi cya kabiri hari bayishyuraga amafaranga make bigatuma abadafite ubushobozi bajya kwisha ku giciro kibashobokeye. Dore abantu barimo barasimbuka ejo umubyeyi yikubise hasi ari kurira hano agira ngo abone uburyo bwo kwinjira mu isoko kubera nta nzira ihari. Nanjye ni mu bamutero narindimo tumujyana kwa muganga tumujyana hariya hakurya. Ufite Yesu Jean Damascene ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara avuga ko iby'ikibazo uko bakimenye ngo ariko ngo ku bufatanye n'izindi nzego ngo bamaze kukinjiramo ngo bagasanga ngo ni ikibazo cy'imbibi ngo ariko barimo bareba uko bagikemura nk'uko yabidutangarije ku murongo wa telefone. Nibaza ko atari ko biri kuko hari ba nyiri ubutaka hariya urumva ni UPI ebyiri zitavuga zituranye aho bagabane hari Nkunda Mahoro hari na ba nyiri ba Said ifite amagaraje urumva aho bagabanira bamwe bafite icyangombwa cyo gukorotira ntuza yabo gukorotira pariseri yabo yari irimo amagaraje. Icyari cyabayemo rero ahubwo ni ukutumvikana ku mbibi ubu rero n'ubu tuvugana ndabumvuyeyo ubu rero turabireba turabivugana impande zombi zihari biba ngombwa yuko twumvikanye ko ejo bazazana umutekinisi kuri buri ruhande kugira ngo babakemurire ibyo bibazo by'imbibi. Umwe aravuga ati ngiye bicaha undi bicaha icyo ni cyo kibazo gihari. Nubwo abaturage batangazaga ko ngo uyu mushoramari yaje akabafungira inzira ariko banavuga ko nubwo yayifunze ngo ahangaha yubatse n'ubundi ngo atari mukwe ngo bityo ngo yagakwiye kuba yarazamuye urukuta runini mukwe ngo kugira ngo aze gufungira inzira abaturage bakoreshaga. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi
wa Kigali. Abo ni bamwe mu baturage bo mu Murenge wa Nyakiriba wa Karere ka Rubavu bavuga ko ikibazo cy'amazi aturuka mu musozi wa Mungwe akangiza imyaka yabo kibangayikishije. Amazi araza agatwara imirima y'abaturage nibyo twahinze amazi akabitwara. Eh hano tuhafite ikibazo gikomeye cy'isuri. Kandi iyo suri yibasira cyane imirima y'abaturage. Imvura yaguye amazi mbese uri kubona ko ubuntu haba hameza bari yaretse cyane. Besu ugasanga n'imyaka iri hano hasi yavuye hejuru iriya mu misozi ugasanga imyaka myinshi iri hano hasi kubera ko amazi aba yayazanye yayizanye hano. Yurebye isuri yabiterwa n'ibintu bitatu iterwa n'imvura iva mu ishyamba iterwa n'amazi ava mu mirima y'abaturage igaterwa n'amazi ava ku mazu. Bitugiraho ingaruka cyane inzara ugasanga mbese kujyana ku masoko bibaye bikeya mbese kuburyo amazi aba yabijyanye ntitubone gusagurira amasoko. Ingaruka zigira ku baturage ni nyinshi. Cya mbere nk'uko byumvikana isuri yitwaye ubutaka butaka busigara ari giharabuke ari giharabuke nta murumbuko. Ingaruka ya kabiri umutaka nta murumbuko rero habaho inzara. Hanyuma ikindi gikurikiraho nyine murumva ko ari myuzure cyangwa se kugwa kwamazu bitewe nanone nawe musuri. Icyakoze bakomeza bavuga ko ngo nk'abaturage bagerageje guhangana n'iki kibazo ngo ariko bikanga bikaba ibyubusa. Wenda natanga urugero twe tukimara kubibona twafashe imidugudu ibiri Nyakibande na Nyabibuye dushyiraho club environnement yo kurwanya yo kurengera ibidukikije. Iyo club rero twagerageje gucukura ibyo bifata amazi no gusubiranya imirwanya suri yabaga yavuye ndetse no gutera ibiti birwa bivangwa n'imyaka bike nka za rinusi yo twabaga tuzikuye mu ishyamba ariko ibyo ngibyo byabaye nka gatonya nka mu nyanja. Aho ni none twese twahereye dushaka kumenya iki imiryango itegamiye kuri leta ifasha abaturage rwo guhangana n'amazi aboneka mu gihe imvura yaguye maze akangiza imyaka y'abaturage. Iyi imvura iguye rero ari nyinshi nako niyo ari nkeya imanura bwa butaka bwose bukaruhukira muri sebeya none ugasanga abaturage bagize ikibazo ku imyaka yabo iratwarwa ariko n'ubutaka busigaye ntibwere neza kubera ko bwabuze ikibifata. Dufata ubutaka dufashe n'abaturage dufatanyije nabo dutere ibiti bishobora gufata ya mikoki ariko tugatera no mu mirima y'abaturage dufatanyije n'abaturage kugira ngo ya mirima itari yana yagenda ifatwe ubutaka bufatwe n'ibyo biti kuko bivangwa n'imyaka ariko no hahandi hamagarizi cyangwa se himikoki naho tuhatera ibiti bihagenewe. Ibyo ni nabyo bigaruko neza buni ma Deogratias umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu uvuga ko ibiti bizatangwa bizabafasha guhangana n'iki kibazo cyamaze aturuka musozi wa Mungwe akangiza imyaka y'abaturage. Rero nk'uko mwayibonye munsi y'uyu musozi wa Mungwe ndetse no muri imisozi iri hejuru y'umurenge wa Nyakiriba mu murenge wa Nyakiriba n'umurenge wa Kanama ni ahantu hagaragara isuri nyinshi iterwa n'imvura nyinshi ituruka iterwa no kudafata ubutaka kudatera ibiti bifata ubutaka. Ibi rero ibi biti bizaterwa muri imirenge ya Cyanzarwe na Nyakiriba ni ibiti dutekereza ko bizagira umusaruro ushimishije. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko mu gihe imyaka yabo itangijwe nayo amazi beza maze bakiyaza mu biribwa ndetse bagasagurira n'amasoko. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.